Ijambo, nta muntu ukomera Hallelujah. atagize umukomeza, nta Hallelujah. muntu uzamuka atagize umuzamuka. Birashoboka ko sokuru hari ijambo atavuze, nyoko wanyu hari icyo atavuze, mama wawe hari. Sindeka, sindi bubirinduke. Amaso yanjye nayahanga kuri wowe. Ubwo amaso yawe wayakuye kuri famille yawe, wayakuye kuri batande, ukayakura kuri business, ukayahanga ku Mana, nayo yemeye kukurebera icyo kibazo, Hallelujah, yemeye kureba izo ntambara. Hallelujah. Bibiliya iravuze mu Bami ba Kabiri ibice 2 umurongo wa 19: bukeye abanyamudugudu baho babwira Elisa bati: "Dore uyu mudugudu uburyo uri heza nk'uko ubireba databuja, ariko amazi yaho ni mabi, kandi muri iki gihugu imyaka irarumba." Aravuga ati: "Nimunzanire imberezo." Yabajije iki? Ubuhanuzi busaba ko wivugira, ntabwo busaba ko bakuvugira. Kandi nukenera ko umuvugabutumwa muzamukana mu kirere cyiza, ibihe byiza, niho ubyishakamo. Turimo hano, turimo hano. Tugiye mu mwanya w'Imana, waje kwishaka akayibona. Aravuga ati: "Munzanire imberezo." Mu yandi magambo, kugira Imana ikore bigira icyo uzana. Aka kantu tugasobanure neza. Ushobora kuba utagize amafaranga, ariko umwanya watanze bigatuma Imana iza. Ako turakumvitse, ako turakumvishe neza. Turagira ngo twinjire mu mwanya w'ubuhanuzi, ntabwo ndi butinde mu ijambo cyane, tugiye kubirindura igitare. Kandi ndimuzane ishaje, munjanire imberezo nshya, mushyiremo umunyu. Nuko barayimuzanira. Arasohoka ajya ku isoko y'amazi, aminjamo umunyu. Fisito, rekeraho, komera Imana amashyi. Haleluya. Bibiliya ivuga ku mugabo bita Eliya, yari boss wa Elisa. Abana b'abahanuzi baramusanga, baramubwira ati: "Wamenye ko sobuja ari bugukugweho?" Arababwira ngo: "Amakuru munzaniye nabimenye kare mwebwe mutarabimenya, ahubwo muzanye inkuru maranye iminsi." Arababwira ati: "Nutaba amaso aragenda." Arababwira ati: "Muceceke, iyabimbwiye mbere mutarabimbwira, n'ubu iracamfiteho umugambi." Bibiliya, ijambo ry'Imana avuga ngo Eliya arangije aramubwira ngo: "Tugende." Aramubwira ngo: "Ariko icyo ngusaba, uyu munsi ntabwo turi bujane nubwo twari dusanzwe tujyana, wowe sigara ahangaha, ndaje tubonane." Aramubwira ngo: "Databuja, oya, iminsi yose twabanye ntiwigeze ungendana ngo unzige, uyu munsi wa none Hallelujah. turagendana." Umuhungu amwihambiraho, aravuga ngo: "Ntabwo ndagusiga, uyu munsi turajyana." Ubwo wemeye kujyana n'Imana, yemeye kugutabara. Ubwo wemeye kujyana n'Imana, yemeye kukurengera. Ubwo wemeye kujyana n'Imana, yemeye guhindura ubuzima. Wasambariza haleluya. Hallelujah. Ikirere turimo ntibisaba kureba amakoni kuko twayabonye mbere. Abo bahungu bari inyuma yawe nibazamuke, muve inyuma papa, mwazamutse mu mavuta, ko dushaka gutwika ikirere, ko nawe hari icyo ukeneye. Dushaka gufata ikirere. Ahangaha nta moteri irimo, ni amavuta arimo. Amen. Aravuga ngo: "Singusiga." Imana ishobora kudutumaho twese, ishaka abantu babiri gusa. Ntabwo nzi ko urimo, irwanaho mu izina rya Yesu. Tuvuge ngo amen, twongere ngo amen. Hano nimutabyumva, abadukurikiye baratabyumva. Nimutabyumva, i Musanze ejo barabitegereje. Ushobora gucibwa n'umugisha kandi itariki yawe ari uyu munsi. Amen. Bibiliya, ijambo ry'Imana avuga ngo: "Ntabwo nguva inyuma, ngomba kugukurikira." Barajyana. Aba bahungu ngo bageranye kuri Yorodani, yari yategeka amazi acikamo kabiri. Uyu muhungu yarabirebaga. Mu yandi magambo, nta muntu ukomera Hallelujah. atagize umukomeza, nta Hallelujah. muntu uzamuka atagize umuzamuka. Birashoboka ko sokuru hari ijambo atavuze, Hallelujah. nyoko wanyu hari icyo atavuze, mama wawe hari icyo atavuze, ariko hari ijambo Imana ivuganye nawe. Hari amazi warebaga imbere yawe, hari inyanja wabonaga imbere yawe, uyu munsi Yesu w'i Nazareti agiye kuyicamo kabiri. Wasamariza haleluya. Hallelujah. Uyu muhungu areba inyanja. Icikamo kabiri. Ntabwo nzi ibyo uri kureba imbere yawe, ariko hari Eliya na hari Elisa. Baragenda, bageze hirya, umuhungu aramubwira ati: "Umva icyo ngusaba, Elisa, n'ubundi urasubirayo?" Aravuga ngo: "Sinsubirayo, ndakunambaho." Reka ngubwire, hari ibyo Imana yakubwiye muri 2019. Hallelujah. Ibyatumije ucogora, hari ibyo yakubwiye 2020, ntiwacogora. Muri 2023, mu kwezi kwa munane, Imana igiye gushyigikira icyo yavuganye nawe, igiye gushyigikira abakubuza rabashaka yazaramandaya haya parafariya sete. Wazamuye haleluya. Aramubwira ngo: "Sinsubira inyuma kandi sindeka, sindi bubirinduke. Amaso yanjye ndayahanga kuri wowe." Ubwo amaso yawe wayakuye kuri famille yawe, wayakuye kuri batande, ukayakura kuri business, ukayahanga ku Mana, nayo yemeye kukurebera icyo kibazo, yemeye kureba izo ntambara, yemeye kureba iyo ndwara. Wazamuye haleluya. Herasitiya paria enekatoperia keshita koperia enimboperia. Umuhungu aramubwira ngo: "Ubwo wakuye amaso ku bantu, akaba ari njye woyahanzeho, nanjye uyu munsi nemeye kubana nawe." Amusaba condition: uyu munsi Imana igutegeke, ariko ikora icyo ushaka. Uyu munsi uhanga amaso Imana, ariko ugeze ku rwego rwayo. Wazamuye aleluya. Amen. Aramubwira ngo: "Kukureba ndakureba, si no kukureba gusa, ndakwitegereza." Aramubwira ngo: "Mva, mukundeba harimo condition. Hari umuyaga ugiye guhaguruka, kandi uyu muyaga niwe ngiye kugendamo. Nutaba amaso ndakugendana, ariko nuba amaso hari icyo ndibusige." Aramubwira ngo: "Nanjye sindi burangara, haza imiyaga, haba imiraba." Umbabarira, inkuba zaraje ziragusiga, amarozi yaraje aragusiga, amahembe aragusiga, baragutegura sigara, impanuka urayirokoka, n'ibiri kukugwanya uyu munsi urabirokoka. Ayo madeni Yesu arayishyura, ubwo bugumba Yesu araburangiza, ubwo bubabare Yesu arabumara. Wasambariza haleluya. Hallelujah. Yeyeyeyeyeyeyeye. Ndafashijwe. Amen. Undebe, mungu aravuga: "Sindi burangare." Haza ibiteye ubwoba bimujya mu maso, ariko arakanura, aravuga ngo: "Sindi buhumbye, ndareba databuja. Ibyo wibindegeka nde, kuko ni inshingano yanjye, hari icyo ngushaka." Mu yandi magambo, uko watinze imbere y'Imana, ndurambirwe, nawe igiye kuguhereza icyo waje gushaka. Uko watinze kuri uyu musozi, amahirwe yawe igiye kuyagarura. Wowe unyumva, ubwo utindanye n'Imana, yemeye. Hallelujah. Hallelujah. Umuhungu azamuka amureba, umwitero urasigara. Uyu munsi wa none hari amahirwe yari ari iwanyu aragenda, hari umugisha wari ufite uracika abana, ariko uyu munsi wa none hari umwitero Imana igiye gushyira mu buzima bwawe, hari umwitero izanye mu rugo rwawe, hari umwitero izanye mu muryango wa harabishikitana basakayaba. Hari aba amahirwe yawe bayatwaye, Imana igiye kuyagarura muri uyu wa munane, mu kwezi kwa munane. Uyu mwanya wa none, akira umwitero ukiza iyo ndwara, akira umwitero ukiza ubwo bugumu. Wazamuye aleluya. Hallelujah. Abatipe bakimara kubona ko Eliya mukuweho, baraza abana b'abahanuzi baramukwena, baramubwira ngo: "Twarakubwiraga, urabona atagusigiyeho." Ariko umuhungu yari yabaye maso, aza kubona umwitero yaje gusiga, aragenda arawufata mu maso yabo, awukubita amazi. Babarira, uyu mwitero ntabwo uvuga, ariko kuko kuvuye ku mubiri wa Eliya, awukubita amazi aratandukana. Hari ibintu bitakumvishe, hari ibintu bitakubashe, bigiye kumva icyo Imana ivugana nawe, bigiye kwemera icyo Imana kuvuga. Wazamuye aleluya. Imana ishimwe. Amen. Ntabwo ni abantu babiri bari hano ngo bazamure haleluya. Hallelujah. Amen. Uyu mwitero yari isafashe, tukavugeho neza. Ntakuvuga, nta nubwo ureba, aka kantu akumvishije, ariko kuko buvuye ku mubiri w'umuhanuzi. Amen. Araza. Araza awukubita amazi, amazi atandukamo kabiri kabiri. Aya mazi ndiyumva Hallelujah. kuko yasigaranye kimwe cya Eliya. Yego. Ibintu biremera. Uyu munsi ugiye kugabana umugabane, kwinjiza muri Hallelujah. ofisi yawe, ugiye kwinjiza. Hallelujah. Aho. Haleluya. Hallelujah. Hey. Hari umugabane ugiye kugabana. Aho. Isi ataguhaye, mama wawe ataguhaye, isi itakwemereye, ariko ijuru igiye kukwemerera. Hari umugabane ugiye guhabwa n'Imana, hari umugabane ugiye guhabwa na perezida. Hallelujah. Hari umugabane Imana yahagurukije, hari agaciro kawe Imana izanye, hari ijambo Imana izanye. Wazamuye haleluya. Hallelujah. Ndabana b'abahanuzi bari bagukoze, ndabana b'abahanuzi bari bakugose, bari bari kuvuga ngo turakarangije, turakemeje. Hallelujah. Bari bari kubona bavuga ngo twarasezeranyije, ariko ntibasohoje. Satani akitambika mu byaha, umuntu akakwemerera ikintu bigapfa kubera abana b'abahanuzi. Ariko icyo Imana yavuganye nawe, hari ikintu Imana izanye mu buzima bwawe, hari ijambo rimwe. Amen. Reka twihute. Bibiliya iravuga ngo Elisa agera ku mudugudu, abo muri uwo mudugudu baramwegera, baramubwira ati: "Databuja, urareba ukuntu uyu mudugudu uri ahantu heza." Ibi bashatse kumubwira iki? Hari umuntu waje yambaye umwenda umuriho neza, fresh, yisize ivuta ryakunze, nibyo ari kugenda, ariko hari ibiri kurura mu mubiri. Hallelujah. Ibyo ngibyo biri kurura. Hari Elisa winjiye muri karitsiye, hari Elisa Yego. winjiye mu rubyaro rwawe, hari Hallelujah. Aho. Ndafashijwe we. Komamo. Ndafashijwe, ndafashijwe. Mwareka tugataha, mwareka tugataha. Gomamo. Hagiye kuvuka ikintu gikomeye. Elisa baramubwira ngo: "Urareba uko uyu mudugudu usa neza. Nibyo warize, ariko wabuze akazi. Nibyo warabyaye, ariko uri mu bukode. Nibyo wararongowe, ariko umugabo ntimumeranye neza. Aho. Nibyo uzi gukora, ariko wabuze uguhaguza n'akazi. Ariko hari Elisa Imana izanye mu buzima bwawe, hari Elisa." Hari Elisa. Hallelujah. Rabashaka Poria. Wazamuye Aho. haleluya. Hallelujah. Ongera uzamure haleluya. Hallelujah. Aramubwira ati: "Databuja, uyu mudugudu uri heza, ariko ikibazo amazi yaho ararura." Umuhanuzi ahita ababwira ati: "Ibyo nabibonye." Aramubwira ati: "Databuja, nunyweye kuri aya mazi, iyaba atwite ivamo, yaba ari itungo irahurumura." Aramubwira ngo ibyo ngibyo, iyo umuhanuzi yageze muri karitsiye, ntabwo bisaba kumubwira ibibazo byawe, wamenye ikibazo utarakimubwira. Hari umuhanuzi ugiye guhuza n'igihe cyawe. Whoa. Bamubwire none Hallelujah. ku kwezi kwa munani. Hey. Bamubwire wasengeye mu mazi, bahanura ukuri, kandi bavuga ko ushonje koko urashonje, bavuga ko uzarongorwa koko uri umukobwa wabuze umugabo. Abo bahanuzi ntibavangiwe, hari hategerejwe prophète Fiston uturutse i Musanze kugira ngo aguhuze n'igihe Hallelujah. cyawe. Hallelujah. Aguhuze n'igihe cyawe. Hey. Aguhuze n'amahirwe yawe. Hallelujah. Munyeganyeze umubwire ngo uw'igihe yageze. Abahanuzi b'igihe bicaye hano, abahanuzi b'igihe barahari. Imana igiye kuguza n'igihe cyawe. Hallelujah. Iguhuze n'inzu yawe. Hey. Iguhuze na fiancé wawe. Hey. Yamamare ntiyamamare. Yamamare. Imana iguhuze. Igihe cyawe. Amen. Arababwira ngo: "Twihuse, munzanire imberezo." Bamusubirisha iki? Imberezo y'umunyu. Nta kindi basabye. Nja ndimureba ishaje yakayutse, murebe inja ariyo mugira gute? Bibiliya ivuga ngo iki? Muri umunyu w'isi. Mbese umunyu nukayuka uzaryoswa n'iki, uretse kujugunywa hanze ugakandagirwa, kandi hanze hazaba imbwa n'abarozi? Mu gihe abanzi bawe bari gucura, Aho. Imana igiye kuguza n'igihe cyawe. Mu gihe abakurwanya bari Aho. kurirema, Imana igiye Aho. kuguza n'igihe cyawe. Mu gihe abanzi bawe bagipanga, ayaya wandi abari ukazamura. Hallelujah. Hey. Eyasitikapa henemokala. Aho. Aya ni Haleluya. amavuta. Taliba hemopalisikia Ifosekema. hedepati talaba Shandotekema. hanisikifo enea. Munzanira imberezo nja, iyo ngiyo aba ariyo mumbereza. Umuhungu amanuka ku isoko, umva ma ajya he? Kurikira, ajya he? Ajya he? Ajya ku isoko, kandi isoko iba ifite n'amariba, turimo kumvikana. Ariko igitera cyane ni isoko, ntabwo ari iriba. Uyu muhanuzi Elisa yaravuze ngo ntabwo ndi buje ku iriba, ahubwo ndaja ku isoko. Elisa agiye kujya aho byapfiriye. Imana igiye kwinjira aho byapfiriye, igiye kugera. Shekota. Ntabwo Imana iri buhure n'abagusebya, ahubwo iraja guhura n'uwatangije kugusebya. Ntabwo Imana iri buhure n'ishungerezi, ahubwo iraja guhura n'uwatumije ishungerwa. Ntabwo Imana iri buhure n'abakwimye umugabane ku bw'akagambane na ruswa, ahubwo iraja kureba abatanze ruswa. Imana iguze na connexion yawe. Amina. Ntabwo wazira akarengane k'abandi. Hallelujah. Uyu munsi Imana ikugerereyo, Imana ikugeraho byapfiriye, Imana ikugeraho byangiye. Wazamuye aleluya? Haleluya. Hey! Emi napakiye ni Elisa ari kugera ku isoko, arababwira ngo mwebwe muzane imberezo gusa, niturangiza tuje ku isoko. Agezeyo, umuhanuzi ashyiramo umunyu gusa, nta bindi Yesu agiye gukora. Yanegetse kuminjiramo ijambo gusa, ibyawe bikaruruka, iyo ndwara igakira, uwo mugongo ukavaho, uwagutaye akagaruka, agaciro wabuze ukakabona. Wasambariza haleluya? Haleluya. Oh. Isoko, murebe mu maso, mubwire ngo isoko. Isoko. Mubwire ngo isoko. Isoko. Wasambariza haleluya? Hallelujah. Twakongera haleluya? Haleluya. Twakongera haleluya? Haleluya. Amazi yicaga, arababwira ngo mutegure ameza. Mu maso y'abari barangirije ibyaha, mu maso y'abari bagutsikamiye, mu maso y'abakumenyeraga. Ubundi Imana nigutabarira ahantu wababariye, mama, ikagukumva nkubwire, igutabariye ahantu wababariye, ahantu waririye, ahantu wasonzeye, ahantu wambariye ubusa, aba ari Imana ikwambikira. Ahantu wakondesheje ntibaguhereza agaciro, aba ari Imana iguhera inzu. Ahantu bakurogeye ngo ntuzabyare, aba ari ubyarira. Haleluya! Haleluya. Hey! Hey! Ahantu waciye induruburi bakagucuna gusa, umuryango washakiyemo ntibakugira ugira uw'agaciro, bakakwanga ngo nduri umukazana, aho ngaho niho njyaka kigukubitira isakoshi, niho njyaka kigukubitira ikofi, niho njyaka adimatakala bashika tetala rebasiyasi. Liprostefa. Ubundi Imana nigutabara ahantu wababariye, ikagukubita akabasi, uzamubwire ndagataratse. Wegere umutayeri, umubwire ati gashyire kuri taille. Bari bazi ko inzara yanyishe, kanyegereze neza, bamenye ko. Hey! Akagushyire kuri taille. Niba wari ufite udukweto turi hasi, ubihindure, umubwire ati nkubita n'akari hejuru. Niba wari ufite agasakoshi gashaje, ugende hariya muri CHIC uhindure ubuzima. Mbabarira, uyu munsi wa none mu kwa munane ibyaba bigiye gushoboka. Eneposiria elekotayi. Urahari? Baheruka uteretwa n'umusore w'umunyonzi, banakuvugira ku munyonzi. Izana ufite Land Cruiser, Range Rover, abanzi ba Hey! Babarira, watereswe n'umunyonzi bararoga, tereswe n'umumotari barasara, nihaza Range Rover, kuko uri mu gihe cyawe, aribo zisubiraho. Bazana ibitega, aba aribo bisubiraho. Igihe cyawe cyageze. Wasambariza haleluya? Haleluya. Muri hano? Turahari. Mubwira ati kandinganyizeho neza neza, agasatsi bagasokoze fresh, ndega amatwi, nurangiza ushaka agaparufe kagezweho. Nda n'ikirori ugiyemo, nda n'ubukwe watumiyemo, nda n'ugiye gusura, umbabarire umanze ugende n'amaguru aho bari, ubasuhuze, ubabwire barebe, ubanyureho, ubanyureho. Ugira ngo ubanyureho, wowe ntiwishinge uwo wacecetse, kuko igihe cyawe cyageze, abanzi bawe bagaceceka. Igihe cy'umubabaro cyahagaze, ni igihe cyo gushima. Wowe sakuza utere haleluya, ni igihe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hela basitikia.